ntabwo bazi ingaruka ziba mu bintu. ¿Por qué lo hiciste, Roy? Kuki wabikoze Roy? Wasohotse mu cyumba nari nakubujije. Estaba enfadado. Nari nakurakariye. Rabioso con usted por cómo me trató. Nari narakajwe n'amagambo wambwiye n'ukuntu wamfashe nabi. Wibuke bari batonganye. Que me llamara perro maestrado. Byambabaje ko wamfashe nkaho ndi imbwa yawe. Se riquera. Navuze ngo reka nongere nanjye nigomeke mbe ngiye wa kera niyo mpamvu nasirenze ku mategeko yawe. Marrón, que nos has metido. Reka nkubwire ngo hari ibintu bibiri byiza byavuye muri ayo makosa wakoze. Dos buenas noticias. Nubwo ari imikosa wakoze ariko byavuyemo ibintu byiza bibiri. Icyambere uwo mukufe uri mu maboko y'abasore bakora amakosa bameze nk'ibisambo bakora amarushanwa nyine bakora amarushanwa nyine yo gusiganwa bitemewe n'amategeko. No creo que sea esa clase de gente que bivuze ngo umukufe ntago watoraguye n'umuntu muzima. Wari kubyuka ajyana umukufe kuri polisi akavuga ngo oya wambuye abantu bameze gutya na gutya. Uwo mukufe uri mu maboko y'igisambo n'ubundi w'umugizi wa nabi. Ve una joya a la policía para colaborar con la autoridad, pero la segunda y la más importante. Icya kabiri es que nishimiye ko wabashe kungaragariza ko wiyubashye basi ukagaragaza ko nawe uri umugabo. Dignidad. Kufite icyubahiro ndetse no gutinyuka. Ko mu gihe nagusuzuguye nawe uri umugabo ugomba kurakara ugakora ikintu kindakaza. Ibyo nabyo ndabigushimira binyeretse ko uri umugabo. Ntagomba kugusuzugura ngo ube nk'ikigoryo uceceka ugomba kubinyereka. Kuna ko nta kantu kazima wakoze kanyeretse ko uri umuntu w'umugabo. Nimba nkumenyereye nawe ugomba kunsuzugura. Quiero pedirte perdón. Umbabarire kuba nagusuzuguye Roy. Shoro ryahise. Nanjye byari byancanze. Eso insulté a Damián y por eso te insulté a ti. Nari narakaye Damián namubwiye nabi. Ella ya había decidido quedarse conmigo. Uriya mukobwa yarehisemo ko agiye kugumana nanjye tukabana gato umugabo we. No está. Porque lo habíamos metido en la cárcel. Ariko umugabo we twamufungije Polignac. Eso es. Twamushyizeho ibyaha byinshi. Yo lo puedo matar. Ubu narubwo namwica basi ngo ntware umugore kuko ari muri polisi. Está a buen recaudo el pájaro. Pero lo peor es que Camille dice que ahora no le puedo dejar. None umugore yambwiye ngo ntago ari bumusige ngaraza gufasha umugore we. Bivuze ngo umugore yizera ko umugabo warengana. Maravilloso. Yegura umugore yizera ko umugabo ari umuntu mwiza. Roy. Kuba twamugiritse ibyaha ahubwo byatumye umugore wamwiyumvamo ko ari umuntu mwiza uri kubeshyirwa. Camille quiere buen. Ikindi namenye uriya mugore Camille akunda abagabo b'abana beza bafite umutima mwiza. Pues como le acaban de. Niyo mpamvu ngiye kugenda nkamushyira amafaranga menshi kuko konte ze n'umugabo we bamaze kuzifunga. Encima de la mesa un. Kamera nk'uri kumufasha ayo mafaranga ngo agende. Abogado. Ayaha umwavoka ushobora kuba yafunguza umugabo we. Voy a ser. Ngiye kwigira Gandhi w'Ubufaransa, intwari y'Ubufaransa. Fin salga. None uriya mugore umugabo we namara kumufunguza azavuga ati umugabo wamaye amafaranga yo gufunguza umugabo wanjye afunze ni n'umwana mwiza niwe tugiye kubana ikigabo cyanjye ndagisize. Y me va a elegir a mí. Ubwo umugore azahita ahitamo njye. Esto es muchísimo dinero. Kumaye amafaranga menshi. Guhaye amafaranga kugira ngo ushake umwavoka witwa Irene agenda afunguza umugabo wawe. Y en efectivo